turabasubije mwese inshuti bakunzi ba gahunda z'ibiganiro byacu kandi tubahaye ikaze muri iki kiganiro kibanda ku ngingo ikurikira. U Rwanda rw'ejo rwagira imiterere y'ubutegetsi imeze ite kugira ngo abanyarwanda bishyire bizane kandi biteze imbere kurushaho mu mahoro arambye? Ni iyihe systeme politique, regime politique yanogera abanyarwanda kurushaho? Iyo bita mu gifaransa regime présidentiel, semi présidentiel, regime parlementaire, ubwami bushingiye ku itegeko nshinga, cyangwa hari ubundi buryo bwabera abanyarwanda bakagira igihugu bumva bishimiye kurushaho? Ese kujya mu nzego nkuru z'ubuyobozi, kwinjira mu nzego zindi zinyuranye, mu bigo bya leta, igisirikare, igipolisi ndetse no mu bigo byigenga n'ahandi, hashingirwa gusa ku bushobozi? Hashingirwa gusa ku kureba abatsinze nyuma yo guhatanira iyo myanya, cyangwa biranakwiye ko hatangwa icyizere ko mu nzego zose abanyarwanda bazisangamo mu nkomoko zabo zose, ku buryo nta rwego rubamo abakomoka hamwe gusa? Ibyo ni ngombwa kubyitaho cyangwa si ngombwa? Ese hari ibindi bihugu abanyarwanda bakwigiraho, cyangwa u Rwanda rukwiye umwihariko warwo kuri iki kibazo? Kugira ngo rero tuganire kuri iyi ngingo, twatumiye abatumirwa kugira ngo baduhe ibitekerezo, babigeze ku banyarwanda, batubwire ibyo bo bemera, cyane cyane ko muri iki kiganiro twatumiyemo abagamije ibikorwa bya politike. Abo rero nibo ngira ngo mbereke, nkaba ngiye kuba babwira nshingiye ku cyo nakwita mu gifaransa ordre alphabétique. Hari James Munyandinda, ari mu bo twakunze kumva batanga ibitekerezo ku butegetsi bushingiye ku bwami bugendera ku itegeko nshinga, by'umwihariko twamwumvaga kuri radiyo Nyabutoto, ndetse yanavugaga ku cyo atekereza ku bundi butegetsi. Yatwiseguyeho ko tuganira atagaragara muri videwo kubera impamvu z'umutekano we, gusa tuzi neza ko ari mu mahanga, banumvikanira kuri radiyo Gira Ubuntu. Hari Eugene Ndahayo, ni visi perezida w'ishyaka Ishakwe Rwanda Freedom Movement, ari i Lyon mu Bufaransa. Padiri Thomas Nahimana twamutumiye nk'uhagarariye abisuganyije bagashyiraho iyo bise guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro, ayibereye perezida kuva mu mwaka wa 2017. Nongereho ko ari n'umunyamuryango w'ishyaka Ishema rifite abandi bayobozi batowe nyuma ya manda ye. Tugiye kuvugana ari mu majyaruguru y'uburengerazuba bw'Ubufaransa. Jean Paul Turayishimye ni umuyobozi w'urunana nyarwanda ruharanira impinduka ARC, ari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nari kuba nahereye ku mutegarugori Madame Victoire Ingabire Umuhoza, perezida w'ishyaka Darifa Umurinzi, ari i Kigali mu Rwanda, ariko dutangiye iki kiganiro akigerageza gukora connection, akigerageza kureba ukuntu mu rwego rw'ikoranabuhanga yabasha kwinjira muri iki cyumba turi kuganiriramo. Turacyamutegereje rero, ariko igihe yabonekera cyose rwose turamwakira. Ingingo nk'iriya rero tugiye kuganiraho uyu munsi, tuzanayitumiramo n'abandi bafite ibitekerezo binyuranye cyangwa byuzuzanya. Mu minsi iri imbere tukazanatumira ndetse uretse n'abo mu mashyaka, tuzanumva n'icyo muri sosiyete sivile babivugaho. Icyo tugamije ni uko buri wese yavuga icyo atekereza, icyo abona cyabera umusemburo mwiza mu mibereho y'ubutegetsi ku benegihugu. Icyo tugamije nanone ni uko buri wese yatega amatwi uri gutanga igitekerezo. Ndagira ngo mbashimire batumirwa bacu ukuntu mwigomwe uyu mwanya. Ndizera ko twumvikana rwose, mwafungura mikoro zanyu ndetse tugatangira musuhuza abadukurikiye. Turafata umunota umwe, twizere ko mutubwira ko muri amahoro. Reka duhere kuwo tubona rwose ukuriye abandi mu myaka, Eugene Ndahayo. Uraho, urakomeye? Uri Lyon nk'uko nabivugaga, mumeze neza hakurya aho? Uraho bwana Murindahabi Jean Claude, ndaho meze neza hano i Lyon.
nagira ngo mbanze ngushimire ko wantumiye muri iki kiganiro hamwe n'abandi kugira ngo dutange ibitekerezo byacu ku ngingo watoranyije uyu munsi. Ndagira ngo kandi nyine nsuhuze bagenzi banjye duhuriye muri iki kiganiro. Mu kanya wavugaga ko hari Madame Victoire ukigerageza kureba uburyo yabona connection. Nk'umudamu nyine niwe mbaje gusuhuza. Ndakurikizaho na Padiri Thomas Nahimana tubana hano mu Bufaransa kandi dusanzwe tuziranye. We na Madame Victoire en fait nibo mu bandi batumirwa nibo nari nsanzwe nzi. Victoire twarakoranye muri FDI, Thomas we dusanganywe hano kandi turaganira kenshi. Hanyuma James we nibwo bwa mbere tugiye kuvugana. Najyaga mwumva mu biganiro akunze gutanga asobanura ibibera muri kiriya gihugu. Na Jean Paul nawe ndamwumva ariko ntabwo tuziranye bose ndabakurikira. Nkaba rero nishimiye kuba duhuriye muri iki kiganiro tukaba tugiye kungurana ibitekerezo ku ngingo ikomeye nk'iriya muri ndahabi ya dufitemo. Murakoze. Turasuhuzanya twihuta. Reka twambuke amazi magari turaza kugaruka kuba hafi mu mwanya. Jean Paul turayishimye, uri muri Amerika, muri aho murakomeye? Ndagusuhuje nanjye muri ndahabi Jean Claude kandi mboneraho n'umwanya wo gusuhuza abandi duhuriye muri iki kiganiro. Padiri Thomas Nahimana, Jean Ndahayo ndetse na James Munyandinda. Ubwo rero wakoze nawe kuntumira muri iki kiganiro muri ndahabi. Urakoze. Perezida wa guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro turaza kumuzaho nyine mu kanya. Hanyuma James Munyandinda, ndizera ko nawe utwumva, urakomeye? Ndaho kandi ndagusuje muvandimwe Jean Claude muri ndahabi. Nsuje nabo turi kumwe nabo bose mu kiganiro, mpereye kuri Madame Victoire Ingabire utaraza mu kiganiro ariko nizera ko wenda biza kumushobokera nk'uko bitubwiye. Uri umwanya wo gusuhuza Bwana Eugene Ndahayo kandi maze igihe bamukurikirana rwose umuntu uzwi muri politike y'igihugu cyacu. Nsuje Padiri Thomas Nahimana naho ibikorwa bye abanyarwanda twese turabikurikirana. Nkaba mboneyeho no gusuhuza kandi Jean Paul turayishimiye n'abakunzi ba gahunda y'ibiganiro byawe. Murakoze. Urakoze cyane James Munyandinda. Padiri Thomas Nahimana, kuganira n'abanyarwanda muri iyi minsi uri mu bantu babikora kenshi, ni buri munsi ibiganiro birenze kimwe ku munsi. Abantu rero bamaze kukumenyera. Turizera yuko uri amahoro kandi ko ufite n'imbaraga, ko tutagiye kukumaramo umwuka muri iki kiganiro twagutumiyemo. Yego, ndagusuhuje Jean Claude muri ndahabi, ngushimira cyane kuba ubasha gupanga ikiganiro nk'iki ngiki ukaduha kuganira n'abantu tudasanzwe turi mu magurupe amwe. Hari igihe abantu bamenyera kuganira hagati yabo, ariko ikiganiro cyiza nk'iki ngiki kugihuriramo abantu banyuranye bari mu matsinda atandukanye birushaho kuba byiza. Ndagusuhuza rero Eugene Ndahayo, ngira ngo niwe mukuru muri twebwe umaze n'igihe kirekire. Komere. Ndasuhuza na Jean Paul turayishimiye, banza twarigeze kuganira rimwe nyuma twari duherutse. Ndagusuhuza cyane. Hanyuma na James rero najyaga numva gusa nari ntarabona, ariko banza namubonye none. Murakoze rero, iki kiganiro ni cyiza kubera ko hari igihe abantu batinda baganira byinshi, ariko kuganira ku miterere y'ubutegetsi bashobora gushyira mu gihugu cyabo ntibikunze kubaho. Bigatuma rero abantu bakomeza kubona ubwo bareba imbere y'amaso yabo bakagira ngo nibwo butegetsi bwonyine bushoboka, bakagira ngo nibwo butegetsi bwonyine bukwiye, bagafungiranwa muri icyo kintu. Kudufasha no kubitekerezaho ni ikintu cyiza,
wa mugani uzabitumiremo n'abandi uzongera uduhuze turi benshi kurushaho byungura ibitekerezo. Murakoze. Ahubwo Padi ugifite ijambo ariko wenda ntabwo nabiciyeho umurongo cyane, ndagira ngo kubera ko iyi gahunda izahoraho ugifite ijambo rigumane, ariko tugerageze tuze kurasa ku ntego kuri iki kibazo tugiye kuganiraho. Mwumvise ko ingingo ubwayo irumvikana ariko irimo ibice bibiri. Tugiye guhera rero ku gice cya mbere kijyanye no kugira ngo buri wese ageze ku banyarwanda icyo atekereza, icyo abona gikwiye kuba cyashyirwa mu bikorwa mu ngiro nk'uburyo bwo kuyobora abanyarwanda, bwo kuyobora igihugu. Sisiteme politike biriya bita za regime ni iyihe inogeye igihugu nk'u Rwanda dukurikije imitekerereze, imyumvire y'abanyarwanda, uko bamye bameze, n'icyatuma bumva ko muri kiriya gihugu bashobora kubanamo, buri wese yumva akisangamo, akibona nk'igihugu cye, yisanzuyemo, afite uburenganzira, adahohoterwa, akora icyo ashatse, cyaba icyo guhatanira iby'ubutegetsi, cyaba icyo kwiberaho mu yindi mirimo, ubuhinzi, ubworozi n'ibindi. Ibyo ngibyo ntagire uwo abisabira uburenganzira kubera ko amategeko abimwemerera, cyangwa n'ubwo butegetsi n'iyo miyoborere abantu bakumvikanaho. Reka rero ubwo ugifite ijambo, iminota mike n'abandi nabo turabumva mu kanya, ni ubuhe buryo, ni iyihe mitegekere regime politike ubona wowe nka Padiri Thomas Nahimana yaha u Rwanda ituze, abantu bakabana neza? Urakoze cyane kumva ijambo. Ngira ngo mbere yo kuvuga ngo ni iyihe, umuntu yabanza kumenya n'iziriho kugira ngo kuko numva ari uguhitamo icyo umuntu yemera cyangwa akomeyeho, yacuruza, yakwereka abanyarwanda, reka mbyite gucuruza nk'uko bamwe babivuga, ariko washyira imbere ugakereka abanyarwanda uti nicyo cyabagira akamaro. Ubwo ukimbajije rero ndi uwa mbere, nagira ngo maze nibutseho gatoya ayo moko ya regime abaho, tutagiye muri teori ndende zo kuvuga regime politike na systeme politike, kubitandukanya no kubivanga no kubivangura, kugira ngo abantu bahitemo ubutegetsi, banamenye agaciro kabwo, atari ukureba uburiho gusa ngo bagire ngo n'ubwo bwonyine bushoboka. Hari ibintu bine abantu bakunze gushingiraho. Icya mbere ni ukureba ububasha bw'umutegetsi, bw'ubutegetsi ni ubuhe, hanyuma uburenganzira bw'abaturage. Iyo ni ingingo ikomeye. Ububasha abategetsi bafite muri iyo regime ni ubuhe, abaturage se bafite ubuhe burenganzira? Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, abategetsi bashyirwaho bate kandi bakurwaho bate? Ingingo ya kabiri ikomeye cyane, mbere yo kuvuga regime, iyo uvuze regime politike ahita atekereza icyo ngicyo. Abategetsi bashyirwaho bate, bakurwaho bate? Icya gatatu rero ni uko inzego bakoreramo nazo ziteye n'uko zikoreshwa. Utarebye inzego bakoreramo n'uko zikoreshwa, ushobora kwibeshya no ku butegetsi bafite. Icya nyuma, ese hari inzira iriho yo gukontorora abategetsi, yo kubevariwa no kubakontorora? Ibyo ngibyo bikaba nk'impamvu enye mbona zituma abantu babasha gusuzuma imiterere y'ubutegetsi bagiye gushyiraho cyangwa se bagiye gushyigikira. Noneho ku byerekeye regime nazo, abahanga muri ibyo ngibyo babisobanura kwinshi. Bashobora kubisobanura batereye ku buryo butatu bukunze kubaho, ni ukuvuga ko hariho za regime bita totalitaire, regime zifite ubutegetsi bwose, umutegetsi mukuru akaba afite ubutegetsi bwose, akagenga ubuzima bwa leta, ubuzima rusange, nako akanagenga n'ubuzima privé bw'abantu, agasa n'ubwinjiramo. Hakaba ari regime bita autoritaire gusa. Autoritaire ni ukuvuga b'abanyagitugu, ariko bareka nka za kiliziya zikigenga n'amasosiyete ya société civile akaba yakora mu bwisanzure bugabanyije ariko buriho. Mu gihe regime totalitaire bitegeka byose, hakaba hariho n'ibyitwa demokarasi liberale, bareka abaturage bakisanzura. Ngira ngo ahari niyo ya nyuma tuza kuvugaho cyane, nkurikije ibyo wari waduhaye. Ngira ngo ahari warangije uduhitiramo bariya ba totalitaire nk'abariya bafashiste ba Hitler n'abandi wabakuyemo kare. Hanyuma regime totalitaire umbabarire guce mu ijambo, ntabwo ni hari n'ushobora kuvuga ko ziriya regime zigarurira ibintu byose n'imitima y'abantu, uretse n'ubwo butegetsi, yuko bishobora kuba bituma igihugu kizamuka nk'Ubushinwa cyangwa za Korea ya ruguru n'ibindi umuntu atarondora,
ntabwo nabahitiyemo kuko hari ushobora kuza rwose buriya wabona bariya abayobozi bari bihugu bashobora kuvuga yuko arizo regime urasobanura yuko perezida wa Korea ya ruguru ntabwo ushobora kumwumvisha yuko hari ahandi hayoborwa neza nk'uko ayoboye, kuko urabona ko asigaye ateza n'ubwoba igihugu nka Amerika, ntibeshye yavuga yuko yakoze bya bitwaro. Ubwo rero rwose ngenda baza ibibazo gusa, ibindi ni ibyanyu. Hita rwose utwibwirira wowe regime uburyo bw'imitegekere bukwiye igihugu nk'u Rwanda, kuko nanone nigeze kuvuga ko nta cyemeza ko regime politike uburyo bw'imitegekere bubereye Ababiligi, sinzi niba aribwo bubereye Abanyarwanda. Ububereye Abarundi cyangwa Abagande, sinzi niba aribwo bubereye Abanyarwanda. Ni mwebwe muri imbere y'Abanyarwanda muvuga muti twiyemeje gukora politiki, mushobora gusobanura uburyo regime politike, uburyo bw'imitegekere mutubwira mubona bujyanye n'abantu bafite ubwenegihugu bw'Abanyarwanda bashobora kubana neza muri kiriya gihugu. Mu minota rwose ibiri noneho twumve n'abandi. Kugira ariko ngo icyo umuntu asobanura icyo kibazo kigira ireme, ni ukubanza nyine kuvuga izo ziriho, warangiza ukavuga iri mu Rwanda ubu ngubu, ukabona kuvuga wowe iyo wahitamo. Ubwo rero biriya narindurangije bya mbere no kuvuga hari regime izo zitwa totalitaire rwose, aho umutegetsi ari umunyagitugu kabuhari ufite byose, hanyuma hakaba n'abandi banyagitugu ariko boroheje, hakaba rero n'abagendera kuri demokarasi. Anarishisi iyo siniriwe nyitinda wabageramo rero. Nanone kugira ngo nongere mbisobanureho gatoya, mu butegetsi umutegetsi umurebera kuko ategeka nyine, ariko ukamurebera nanone no ku nyungu agamije, kuko ushobora gutegeka niba uri umunyagitugu kabuhariwe ugamije ugamije inyungu za benshi cyangwa z'abaturage, cyangwa ugamije zawe ku giti cyawe, biratandukanye. Ni ukuvuga ko igihugu gishobora kuyoborwa n'umuntu umwe akaba ari ufite ubutegetsi bwose agamije inyungu za benshi. Icyo gihe bikunze kuba nka monarchi, nk'umwami tuvuge. Abami nabo harimo abami n'abami, ariko abami bakunze kuba bagamije ari we wenyine uyobora, birumvikana hari izindi nzego zimufasha, ariko agamije inyungu za benshi. Ariko ashobora kuba n'umunyagitugu bita despote uri ku butegetsi agamije inyungu ze gusa, ibintu byose by'igihugu byose ari ibye. Hakaba igihugu gishobora kuyoborwa kitayoborwa n'umuntu umwe, ahubwo kikayoborwa na minorite, abantu bake cyane bihisemo bafite impamvu, bashobora kubikora bagamije inyungu za rubanda, inyungu za benshi. Ibyo nibyo bita ngo ni aristocracy, cyangwa se bagamije inyungu zabo bwite, bikitwa oligarchy, ari nk'abantu b'abacuruzi bishyize hamwe, abantu b'abanyamitwe bishyize hamwe bakifatira ubutegetsi bakayobora igihugu atari umwe, ari agatsiko. Hanyuma rero ubundi buryo bwa gatatu ni buranyine bwo kuyoborwa n'abantu benshi, cyangwa se ari abantu la majorite ikayobora igamije inyungu za benshi, byitwa demokarasi. Ariko bashobora kugamiza inyungu zabo gusa, bagatsikamira abandi bakeya basigaye, nabyo bikaba ikibazo cy'ubutegetsi bwitwa oclocracy. Mu Rwanda byifashe bite? Uko mbona ubutegetsi dufite ubu ntacyo bimariye kuvuga ubwashize. Uko mbona ubutegetsi dufite ubu ngubu bwa Paul Kagame ni regime totalitaire, ni ukuvuga umuntu umwe ugamije inyungu ze akaba umudespote, hanyuma agakoresha ubutegetsi bwose nyine kugira ngo ashyiraho iterabwoba. Nicyo kinagaragaza regime nk'iyo ngiyo. Terero inyungu nize si za rubanda mu by'ukuri, hanyuma akaba ari wenyine ubundi agakoresha abandi, agakoresha agatsiko, agakoresha abandi, akayobora. Ngewe rero ubwo mbona mu Rwanda ntabwo ari buriya. Ngewe ubutegetsi nifuza buri mu ngingo ya 4 ya constitution tugenderaho Kagame yasinyeho. Icyo gitangaje, iyo ngingo rero ivuga ko ubutegetsi bukwiye ari ubwa repubulika mbere na mbere. Ubwo repubulika bayitandukanyije n'ubwami, ntabwo ngaruka ku bwami. Ngewe n'amateka y'u Rwanda nyitaho, ubwami twigeze kubugira hanyuma u Rwanda rubuvamo, nge sinsubira ku bwami. Nkareba iriya ngingo ya 4 rero ivuga nyine igenga u Rwanda muri iki gihe, ngo leta y'u Rwanda ni repubulika yigenga ifite ubusugire, ishingiye kuri demokarasi, igamije guteza imbere Abanyarwanda kandi ntishingire ku idini. Ihame shingiro rya Repubulika y'u Rwanda ni ubutegetsi bw'Abanyarwanda, butangwa n'Abanyarwanda kandi bukorera Abanyarwanda. Kuri njye w'ingingo iruzuye. Icyo bishaka kuvuga rero nuko ari repubulika si byo njye gusobanurira kuko mpaye iminota mike y'icyo bivuga, ariko si ubwami. Cyo turagiye kuvuga ko umuyobozi uyobora repubulika agomba gutorwa. Ni ubutegetsi bwa majorite, abantu bahuje ibitekerezo ari bo benshi, bakagira amajwi menshi mu matora, bahabwa kuyobora igihugu. Ibyo birumvikana, ariko abaturage babitondereye mu bwisanzure. Hanyuma abategetsi nta kundi bajyaho nyine uretse ab'ingenzi mu byerekeye politike. Tuvuga ibya politike, ntabwo turi kuvuga social n'ibindi gusa.
bashyirwaho batowe kandi batoranyijwe na rubanda nk'uko ya ndirimbo y'igihugu yabivugaga ngo waduhaye kwitorera abategetsi. Inzego rero zikaba inzego zisobanutse atari nk'iziri mu Rwanda abantu bagenda bashyiraho kugira ngo babohe abaturage bababohe, zikaba inzego zisobanutse abaturage bibonamo kandi bashobora gutangamo ibitekerezo byabo ntawe ubavugiramo ntawe ubahatiye ibitekerezo, kandi abaturage bakagira ijambo ku bategetsi bakaba bavuga tuyadukorera neza cyangwa dukorera nabi, bakanamutegereza muri alternance. Iryo ni ijambo rikomeye naryo, ni ukuvuga igihe bazongera gutora abandi waba warabahemukiye bakaba batabasha kugutora. Siko biri muri iki gihe, nyamara ariko nabyifuzaga. Hanyuma mu gusoza ni uko ubwo butegetsi nashyigikira bwagira manda isobanutse, kandi manda yarangira ntibiyongeze manda. Niba perezida yatowe akarangiza manda ze, itegeko nshinga rimwemerera, nta mpamvu n'imwe yo kwikoreza abantu ibiseke no kubabeshya ko we ari igitangaza adasanzwe. Niba ari imyaka 5 yatorewe nakora 5, nirangira bakaba bamwemerera indi 5 ayikore. Niba abaturage bamutoye nirangira agende kandi ntazagaruke, areka abandi bakomeze bayobora igihugu. Murakoze cyane. Urakoze cyane Padiri Thomas Nahimana kutubwira wowe uko utekereza imiterere y'ubutegetsi yanogera abanyarwanda bakabana buri wese yumva amerewe neza. None Eugene Ndahayo, mwebwe iyo mwicaranye muganira, ni nacyo kibazo cya mbere ngira ngo rwose uhereho ugisubize mu murongo umwe mu mirongo 2, mwabiganiriyeho abo mwishakwe Rwanda Freedom Movement, mwabiganiriyeho muravuga muti igihe abanyarwanda baba bamaze noneho kwisuganya bumva ko uburyo bwo kubana mu gihugu noneho koko bushobotse, kuko abanyarwanda baratatanye hirya no hino ku isi. Yego hari miliyoni 10 na zingahe ziri mu Rwanda, ariko hari n'abandi bababaye bifuza ko bajya mu gihugu cyabo. Mwege mubiganiraho mwumvikanye, mwasanze ari ubuhe buryo bwafasha abanyarwanda kurubanamo neza nta kongera gusubira mu y'ubuhungiro? Mwabiganiriyeho, mwasanze ari biriya byakomeza bya regime presidentielle, mwasanze hari ikindi gishya mwazana? Ijambo ni iryawe muri make kugira ngo abatarafata ijambo bataza kurambirwa. Urakoze bwana Murindahabi. Padiri Thomas yagize neza yo kupoza za principe, asobanura ikigomba kuranga icyo ureberaho kugira ngo uvuge ko ubutegetsi ari bwiza cyangwa ari bubi. Atanga nyine nuko regime zimeze ziriya totalitaire, autoritaire na demokarasi. Ni byiza rero ngiye ntabwo mbigarukaho. Icyo ngira ngo mvuge rero mwishakwe tugenda tugarukaho, kandi nawe kirimo muri kiriya kibazo cyawe, niba wibaza kiriya kibazo nuko wemera ko system twabayemo nk'abanyarwanda zose nta nimwe yashoboye gushyira abanyarwanda hamwe. Iyo niyo constat, kandi koko nibyo na Padiri yari yabikomojeho. Ngendo yako ziriya regime zose, yaba presidentielle, semi presidentielle, monarchie constitutionnelle cyangwa se parlementaire, ziriya zarabaye mu mateka y'u Rwanda. Parlementaire, monarchie yo murabizi no kugeza kuri revolution, kugeza kuri 28 z'ukwa mbere muri 1961. Uretse ko yari monarchie absolue, donc bya bindi uzasubire mu mateka. Yego bitubwiye Kigeli arahira yarahiye ko ari monarque constitutionnel, usibye ko atabikurikije. Hanyuma regime parlementaire twarayigize ku gihe cya Mbonyumutwa, nubwo bitafashe igihe kirekire. Regime presidentielle twarazigize ku gihe cya Kayibanda kugeza na n'ubu, usibye ko ngubu nyine hazamo premier ministre bikaba semi presidentielle, ariko icyo byatanze ni iki se ko ari za genocide. Nukubera ubwo ngubu rero hari ikibazo. Icyo kibazo rero nicyo abanyarwanda bagomba kugira gushakira ibisubizo. Ubwo aho hantu rero ngewe nkavuga nti
aho ngaho niho tugomba gutekerezaho nk'abantu tuvuga ko turimo gushaka impinduramatwara. Impinduramatwara zabaye ziravugwa mu mateka muri 1959 habaye impinduramatwara. Na Habyarimana muri 1973 yavuze ko azanye impinduramatwara. FPR nayo yavuze ko izanye impinduramatwara. Ariko nk'uko nayo imaze kubivuga, ibyo bintu nta kintu na kimwe bitanga, ahubwo ibibazo bigenda rero birushaho kwiyongera. Mwishakwe rero twebwe twumva ko ikibazo en fait atari ugushyira etikete kuri iyo ntuza kuvuga ngo ngewe ngo nemera régime présidentiel, nemera régime semi-présidentiel ou parlementaire cyangwa se monarchie constitutionnelle. Ikibazo kiri muri twebwe mu Banyarwanda, bya bindi padiri yavugaga, uko ubutegetsi wo bukorera n'uburyo bujyaho. Mu Rwanda rero murabona ko muri ibi bihe hari ibibazo bikomeye mu mateka y'u Rwanda bitigeze bibaho mu mateka y'u Rwanda. Amaraso yaramenetse ateye ubwoba. Twebwe mwishaka twemera ko habaye jenoside yakorewe abatutsi b'imbere mu gihugu muri 1994. Tunemera ko n'abahutu nabo bakorewe jenoside. Hari abavuga ko ngo bategereje ko Loni ari izabyemeza. Sinzi abo ngabo niko babibona, ntabwo ubu ngubu arizo mpaka turiho. Ariko ibyo bintu buriya bwicanyi bwabaye mu Rwanda, hakaba bamaze gupfa abantu barenga za miliyoni. Niba tudafite ikintu cyatuma twebwe nk'Abanyarwanda twicara tukabanza tukavuga ibibazo biriho deja, no kugira ngo n'icyo kintu nk'abantu bari muri opposition kugira ngo tucyumvikanaho, twumvikane kudefinisa ibibazo biriho n'inzira byakemuka, mwabonye ko ari ingorabahizi. Ngerere twebwe mwishakwe twumva ko ibyo ibibazo byose bihari, sinzi niba nabitondora, ko inzego z'ubutegetsi zizajyaho Abanyarwanda ko bamaze kugira kubona ubwisanzure, zagombye kuza ari ibisubizo by'ibibazo Abanyarwanda bafite bahuye nabyo mu mateka kugeza ubu ngubu. Ntabwo rero muri aka kanya icyakora, kubera ko tugomba kugira regime umuntu ahitamo, ngewe na ziriya zose mwaduhaye guhitamo, icyo nemera nuko mbabarire abantu b'abatumirwa n'abantu b'abanyacyubahiro, noneho hakiyongeraho abantu batuboneye izuba. Rwose ntabwo ari ukubasaba guhitamo, ahubwo n'ibyo mu miryango ya politike, mu mitwe ya politike murimo mwashimye mubona mugeze ku butegetsi, mwavuga muti Banyarwanda dore ibyatuma tubana neza, buri wese akamererwa neza, ubutegetsi bukagira imigendekere myiza. Okay, urakoze kunkosora aho ngaho, ntabwo ari uguhitamo. Mwishakwe twebwe ikintu ukuntu twasanze systeme yasubiza ibibazo biriho ubu ngubu ni un système collégial en fait, aho umuperezida adafite ububasha nka kwa kundi nyine nk'ubwo abaperezida bagiye bagira mu gihugu cyacu. Ni bya biri Thomas nyine yavuga ati ububasha bw'umutegetsi ni ubuhe, umuturage duruwaze n'izihe. Kubera ko rero byagaragaye mu mateka y'u Rwanda ko buri gihe hategeka udutsiko en fait, akenshi tukanikorera. Niyo mpamvu usanga buri gihe duhorana amakimbirane. Ni ngombwa ko rero utwo dutsiko, izo nzego z'ubutegetsi, tuzambura ububasha buhambaye zifite. Nk'ubu ngubu uwakubaza perezida wo mu Busuwisi wamuvuga kandi arahari, avaho le président fédéral, avaho arasimburwa buri mwaka hakajyaho undi. Ni ukubera ko Abasuwisi bageze babonye igisubizo cy'ingorane nabo amateka yabo yabahaye, ku buryo nyine ubu ngubu umuturage nawe abari presque muri anonyma, umutegetsi abari muri anonyma nk'umuturage usanzwe,
kubera ko bwa bubasha butuma akandamiza abantu, bituma yica, bituma yiba, bituma akora ibidakorwa, bwa bubasha ntabwo afite. Nk'iyo sisitemu rero kolegiale, iyo niyo twebwe twumva yajyaho, nubwo haba hariho perezida n'abaminisitiri, ibyo ngibyo ntabwo bizabuza. Ntabwo bizabuza gushyiraho guverinoma, ntibizabuza kuvuga ngo uriya yitwa perezida, uriya yitwa depite, ariko hazaba hari twebwe twategereje kuri sisitemu yatuma ubwo bubasha kuri abo bategetsi, cyane cyane kubera ko aribo nubwo babeshya ngo baratorwa, ariko baba biyaranje bashyizeho za sisitemu zituma bagera ku butegetsi batagize bamwe batanabikwiye. Wenda turaza kubigaruka mu gice cya kabiri cya gihe cya za kompetanse n'ibiti, ariko icyo kintu twebwe cya kolegialite nicyo dushyira imbere, kubera ko twumva cyasubiza ibibazo. Akandi kantu kamwe nashaka kongeraho nuko wanabivuze neza uti mu gihe abanyarwanda bazaba bamaze gutuza. Koko rero ni ngombwa kubitekereza, kubera ko nkanjye mwavuze ko ndi mukuru muri ibi ngibi, nibyo narabibonye muri za 90 twaravuyanze i Kigali tugira gute, Habyarimana avaho, ariko haza ibiteye ubwoba kurusha ibyo. Naho ntabwo icyo gihe twari twafashe igihe cyo kugira ngo dutekereze koko, twashakaga ko ibintu bihinduka, ariko tutatekereje cyane ku buryo bigomba guhinduka n'ikizabisimbura. Aho ngaho rero niho mvuga ko abantu bagomba kureba neza. Ikindi, kubera amaraso yamenetse, twebwe mu ishakwe hari ikintu tuvuga ko igihugu kigomba kugangahurwa, parce que n'intuza ni ibintu byaranahoze mu mateka y'u Rwanda. Iyo habaye amahano nka kuriya, igihugu kigomba kwezwa. Ubwo nimushaka naza kubabwira ubwo uko icyo gihugu cyakwezwa. Haba umuhango rwose, umunsi abanyarwanda bakavuga bati amaraso yamenetse, twese nk'abanyarwanda uyu munsi tuwugize uwo kugira ngo twibuke ibyo byatubayeho, atari biriya bya Kigali biba mu kwezi kwa 4 bakibuka abatutsi gusa. Abatutsi barapfuye, n'ibyo nta muntu ushobora kubihakana. Twebwe ntabwo dushobora kubihakana, parce que ni ibintu bihari, ni ibintu byabaye tureba, ni ibintu byabaye twarabikurikiye, twaribayemo, nta wabiduhakanye. Hakaba rero n'andi maraso yamenetse abantu badashaka kwemera kubera inyungu nyine babifitemo ko bitakwemerwa. Niyo mpamvu tuvuga tuti muri icyo gihe cy'intuza, muri uwo muhango n'izindi mesure d'accompagnement zo kugira ngo ibyo bintu koko abanyarwanda twongere kumva ko turi hamwe, kubera ko dusangiye gupfa no gukira. Urakoze cyane Eugene Ndahayo. Icyo kintu rwose ucyandike ahantu, kuko igihe turiwe tuganira ku gice cya kabiri, ushobora kuza nufata ijambo, ushobora kuza gusogongeza ku badukurikiye, kuko ni nk'umusingi. Ibyo ngibyo nabyo byaba nk'umusingi, noneho bwa butegetsi turi kubabazaho ibitekerezo bukajyaho bufite ahantu hashije neza, nicyo washakaga kuvuga. Rero hari n'abajya bitegereza ukuntu hashize imyaka n'imyaka. Hari abantu tuzi kuva muri za 90 na kangahe, kuva mu mwaka w'2000 bavuga bati ubutegetsi turabona ko twabukekaga butari kuganisha ahantu twari twizeye. Hari abantu bamaze imyaka irenga 20 batavuga rumwe n'ubutegetsi buriho mu Rwanda. Iyo myaka yose ubundi ntiyakabaye ari imfabusa yo kuvuga gusa ngo abantu ntibavuga rumwe n'ubutegetsi, ahubwo nyine bakaba banavuga ngo banabuhinduye, icyo bashyiraho nicyo turimo. Ntabwo uburyo bwo gutegeka abantu bakwiye kuba babutekerezaho bamaze guhirika cyangwa kuvanaho cyangwa gusimbura ubwo butegetsi. Ariko noneho no muri ibi bikorwa by'amashyaka n'imitwe ya politiki abantu babamo, cyangwa se amashyirahamwe, kuko hari n'abavuga ko batabyita amashyaka kubera ko ngo bataragera mu gihugu, hari icyo bibigisha, kubera ko namwe ubwanyu hagati yanyu mubona ibyo mutumvikanaho. Byakabaye
ko nibwira bigira icyo bibigisha no kuvuga ngo niba tutumvikana gutya turi muri uyu muryango, turi muri iri shyirahamwe, nitugera mu Rwanda experience icyo twavana muri uku kuntu natwe ubwacu hanze tutumvikana, amasomo tuvanamo ni ayahe araduha kugira ngo tubone igikwiye kuzashyirwa mu bikorwa imbere mu gihugu, imbere ya za miliyoni 10 na zingahe ari ikihe. Niyo mpamvu ngira ngo Jean Paul Turayishimye, mbere yuko tuza kujya kuri James Munyandinda, Jean Paul Turayishimye ntabwo nibeshye mvuze ko izo nzira navugaga no hanze zigoranya abantu ubwabo bari kumwe, ariko ntibari kumwe neza, bari kwiga kuba hamwe. No hanze abantu bitwa ko bari mu miryango imwe biga ukuntu no muri uwo muryango barimwe nabo babanamo neza. Ibyo mwigiyemo rero muri iyi myaka yose turagira ngo tubwire, mwaraganiriye musanga mwebwe kiriya gihugu hakwiye rwose gushyirwa mu bikorwa ubuhe buryo bwo kuyobora abanyarwanda, bwo kubitangira kugira ngo igihugu kiyoborwe neza, bwaba ari ubuhe? Muri makeya ndabona iminota iri kwirukanka kugira ngo tuze kujya kuri ya ngingo ya kabiri kuko nayo nibanze cyane. Bwana Murindahabi, nta nubwo ngutindira kuko byinshi bagenzi banjye babivuze, by'umwihariko Padiri Nahimana Thomas ko yabanje gusasira ziriya systeme zose zisanzwe zizwi nizo tudakoresha mu Rwanda, nizo tutakoresheje ariko zikoreshwa ahandi. Ku bantu bamwe bashobora kuba yenda batamenyereye systeme za governance byabafasha. Ntabwo ndi bubisubiremo rero, ariko njyewe naje ahangaha nhagarariye Urunana Nyarwanda ruharanira impinduka ARC, ariko ntibyabuza ko nanjye natanga ibitekerezo byanjye bwite. Ariko amahirwe twebwe dufite mu Runana no ko iki kintu twigeze kukiganiraho cyarabajijwe, abantu babitekerezaho baravuga bati hari confusion ishobora kuba ihari mu mashyaka ya politike, ugasanga abantu bamwe baravuga bati yenda hari ubwami bwari bwiza niyo mpamvu repubulika zananiranye, cyangwa se ubwami ntabwo bukwiriye kubera yuko nta butegetsi buvuye ku muntu umwe. Ndagaruka ku bintu Nahimana Thomas yasomye mu ngingo yasomye iri mu Itegeko Nshinga ry'u Rwanda. Ntabwo ikibazo ku bitekerezo byanjye bwite si uko ari ubwami cyangwa repubulika cyangwa se parlementaire. Ikibazo bituruka ku bantu bafata ubutegetsi n'igitumye babushyiraho, n'impamvu batumye, n'uburyo bashaka kubumentena. Kuko ndagira ngo duhere ku byo wavuze wintroduce ikiganiro uvuga uti hari abantu bamwe bifuza yenda presidansi iri affaiblie idafite intege. Nakubwira Ethiopia ifite perezida, nakubwira Israel ifite perezida. Ese ushobora kumbwira ko bituma minisitiri w'intebe adafite ububasha bukomeye cyane? Muri Israel wumva Benjamin Netanyahu niwe muntu wumva cyane, ariko niwe ufite ububasha bwinshi, akora ibintu byinshi kuko niyoboye guverinoma, ntabwo ari perezida. Nakubwira muri Ethiopia uriya uyoboye wasimbuye Meles nawe muri no minsi ibintu biriho bikorwa ntabwo bikorwa na perezida. Donc ntabwo kuvuga ngo, cyangwa se ufate mu Bwongereza, urugero rwo mu Bwongereza. Mu Bwongereza hari premier ministre, umwami arahari, umwamikazi arahari, ariko akora iki? Ntabwo wumva Boris Johnson, kandi abaturage bafite liberté d'expression. Ntabwo babikesha umwamikazi gusa, ahubwo ni systeme iba yubatse yo guproteja abaturage. Jewe rero nkibaza ko impamvu atari ukuvuga ngo umuntu yitwa kanaka cyangwa yitwa kanaka. Ushobora no kuvuga ati igihugu kiyobowe na meya, ariko akagira ububasha budasanzwe, bigatuma abaturage cyangwa se u Rwanda rutagira amahoro. Ibikwiriye rero ndabigarukaho muri ziriya ngingo ndakota na biriya Nahimana yavuze, n'ubundi avuga ati hari ibyo mushingiraho, ariko gendongeraho n'umuco w'Abanyarwanda kuri biriya bine yavugaga, kuko yabivuze nubwo yavuze mu rurimi yenda rutari Icyongereza, ariko n'ibyo yavuze accountability. Igihe umutegetsi ashobora gukora ikintu ariko agatinya ingaruka zacyo, mu Rwanda ntabwo tubifite. Iriya ngingo yanditswe neza, ahandi hose zanditswe neza, nta nubwo ni systeme babyaye, ntabwo ari systeme bizaniye, ni systeme bagiye bakopiye ahandi, zikora ahandi, ariko mu Rwanda zikanga gukora. Kubera iki? Kuko nta ngaruka zifite ku muntu ugiye uhonyoye Itegeko Nshinga, arabikora akitumiriza koko abamutora, agashyira amajwi ashaka,
ibyo rero nibyo twebwe twibaza ko bikwiriye gucika. Bicika bite rero mu runana uko dutekereza? Ni za garde fou, hagomba gushyirwaho le garde fou cyangwa se izo mesure za accountability zituma noneho umutegetsi nawe ashobora kuba accountable, ashobora kuba yabazwa igihe yishe itegeko. Urabizi iyo barahira baravuga bati nzarengera itegeko nshinga, ariko barihonyora nk'aho tuvugiye, ahubwo ushaka kuriproteja niyo bafunga. Rero muri Ndahabi ndetse n'abandi turi kumwe kuvuga ngo nshyigikiye repubulika, nshyigikiye ubwami, nshyigikiye système parlementaire, ntabwo ari izakemura ibibazo igihe abategetsi bari ku butegetsi bo bafite ububasha bwose bazi, kuko bashobora kujyaho akaba aribo babivuga bati twebwe n'iki dushaka, ariko bagashyiramo abantu bo kubaproteja gusa, ari polisi ikabaproteja, army ikabaproteja, ndetse n'inzego za renseignement zikabaproteja, ku buryo ziriya nzego zindi ari ubutabera, ari parlement zagombye kuba ariryo jisho, rikaba zisigaye ahubwo zisa n'aho ari guproteja ubutegetsi buhari. Mu nsoza rero twebwe mu runana repubulika ntakitwaye, ndetse iri abantu benshi niyo batekereza ikwiriye bira, ariko tukagira separation za pouvoir, amategeko parlement ikigenga, presidence igakora akazi kayo nyubahiriza tegeko, abacamanza bakigenga, noneho hakaba niyo liberté d'expression, ariho itangazamakuru naryo riziramo, ugasanga risa nkaho riryo rikosora abantu, rikaripotinga ibintu ridatinya nabo kugira ngo ibyo bavuze ejo bazaza kubibabaza cyangwa se bajye kubihanirwa. Iyo ni systeme imwe. Ntabwo muri kiganiro twaza ngo tuvuge strategie zose za politike tuzakora, ariko inzira imwe ishoboka ni uburyo dushyiraho garde fou zituma ubutegetsi atigira ibyo ashaka. Naho tuvuga gusa ahangaha turi hanze tuti okay turashaka repubulika, ushobora kuyigira ikaba ifite amategeko nk'ariya Nahimana yasomye, ariko idakora repubulika, itarimo separation de pouvoir, abacamanza banza gutelefona bati biragenda gute. Ibyo nibyo tudakwiriye kwemera, ariko kubivanaho FPR za mu gihugu ntabwo yavuze ko ari kuri izategeka, yari ifite manifesto abantu bumva ko izategeka neza. Natwe twese dufite manifesto zacu, ariko tugomba gutandukanya n'ubutegetsi buhari cyangwa se na systeme ihari, nuko habaho izo consequences z'umutegetsi uviyoye uburenganzira cyangwa se constitution n'ibintu yarahiriye. Ibyo rero mu Rwanda nta bihari, kandi bigomba kuba muri kimwe kigomba kuzashyirwaho mbere y'ibintu byose, kugira ngo abategetsi bumve ko ari abaservant, ari abakozi, ari abaserviteur, ariko atari ukuvuga ngo ugiye hariya ngo noneho uruta wahagushyize. Urakoze muri Ndahabi, ubwo ibindi twabiganiraho. Urakoze cyane Jean Paul, turayishimye. Mbere y'uko twumva James Munyandinda, ndagira ngo rwose mbabwire ko kugeza ahangaha hari ikintu cyo kubashimira batumirwa bacu, ni uko mu myaka 5 ya mbere ntangira itangazamakuru hari ibintu byinshi nabonye, ariko hari bibiri nibutse kugeza ahangaha aho turi kuganira. Hari igihe bigeze kuvuga ngo hateye indwara y'uburenge mu nka, ku buryo hari abagize akaga ko kumenerwa amata, bikabageraho mu by'ukuri bo babona ko inka zabo zitarwaye. Byaje kuvugwaho byinshi, noneho nk'uwo twakoranaga aza gutumira umuminisitiri kugira ngo warebwaga n'icyo kibazo kugira ngo aze kugira icyo abivugaho, araza. Noneho ageze muri studio nk'uku nguku nk'aha ndi, abwira wa munyamakuru ati ikibazo cyo kuganiraho, ikibazo cyo kuvuga nateguye ibyacyo, ntabyo wowe ugomba kubazasohoka, harasigara abakameramani, mwebwe ibyo mvuga ndabizi birahagije. Nuko umunyamakuru nyine yihina mu kindi cyumba cyaho bagomba gukorera za enregistrement, nyine aryumaho nta kundi. Noneho ndavuga ibyo yari yateguye, ariko arangije yumva ashatse ko bamubaza, abwira umukameramani ngo ngaho ushobora kubaza. Urumva ko byari igihe cyari cyarenze, ntabwo cyari kigihari. Ibyo ngibyo mbivugiye ko muri hano mukumva ibibazo umuntu ashobora kubaza, akenshi nta nubwo abanyamakuru twibariza, tugerageza no kumva icyo abandi bifuza kubaza cyangwa se bifuza ko mwatangaho ibitekerezo. Ikindi cya kabiri gikomeye,
nanone byabaye byo cyakora ku batumirwa noneho mu kiganiro undi mugenzi wanjye yari yakoresheje nuko noneho umwe mu batumirwa arangije hakurikiyeho uwa kabiri bamubwiye batese umaze kuvuga wumvise wakurikiye wumvise ibyo yavuze wowe urabivugaho iki uwa kabiri ahita avuga ngo uwo afite ibyo yateguye ngo uwo nguwo wamubanjirije asanzwe ari umuntu umuvuga nabi ntabwo yabiteze amatwi ngo arashaka ngo afite ibyo yiteguriye ngo nibyo agiye guhita avuga nyamara wari wamubanjirije yari yamushimye avuga ko muri iyo minsi yabonye ari gutanga ibitekerezo byiza bivuga ngo wa undi wa kabiri ntabwo yateze amatwi uwa mbere kandi yari yamuvuze neza bari bagiye no kugira uburyo buzuzanya rero muri iki kiganiro maze kubona ko buri wese ari gutega amatwi mugenzi we buri wese afite ibitekerezo bye yaje anafite ariko hari icyo kintu gikomeye cyo kugira ngo unatega amatwi mugenzi wawe ushobora no kuza uvuga uti mugenzi wanjye uriya nsanzwe nzi imitekerereze ye ariko wagera hano ukumva hari ibyo avuze bindi utaruzi cyangwa utamutekerezagaho icyo rero ni ikintu cyo kwishimira n'ibi byose turimo no kugira ngo igihugu abanyarwanda bazakibanemo ni ukutagira ibyo bita mu gifaransa prejije kutavuga ngo uriya nsanzwe nziko ibyo ngibyo bigubera inzitizi yo kuba wamwumva wamutega amatwi kandi numutega amatwi nawe ubundi azagutega amatwi noneho mube mwanajya n'impaka mube mwakuzuzanya icyo rero nagira ngo nkibashimire mbere y'uko James Munyandinda nawe rwose agira icyo atubwira kandi mbashimira ko muri gukoresha igihe neza ntimurambira abadukurikiye rwose mukomeze gutyo kandi na James Munyandinda niko agiye kubigenza nigeze gutangira mvuga nti abantu bakunze kumwumva kuri radiyo Nyabutatu avuga ibijyanye n'ubwami bushingiye ku itegeko nshinga none ndagira ngo kugeza ubu ngubu abenshi mwavugaga yuko repubulika iramutse ishyizwe ishingiweho ariko abantu bakayubahiriza nka repubulika kuko impamvu bitagenda nuko mwega muvuga muti ntabwo abantu bubahiriza amahame ya repubulika ariko rero ubwami bushingiye ku itegeko nshinga James Munyandinda nawe ushobora kuba ufite ibitekerezo byerekana ko nabwo bwafasha abanyarwanda kurubanamo neza ijambo ni ryawe wafungura mikoro rwose dukeneye nawe kukumva kuri iyi ngingo James. Murakoze cyane muvandimwe Murindahabi kandi wakoze gutegura ikiganiro no kudutumira kandi ajya maze shimwe n'abambanjirije rwose babivuze neza. Jewe ndagira ngo nongere ncagaguremo gake systeme zose ubwami bugendera ku itegeko nshinga nayo ni systeme ayo bita systeme de monarchie constitutionnelle cyangwa se constitutional monarchy ni systeme y'imiyoborere ariko muri iyi systeme habamo democracy ni ukuvuga ngo ibaho igashoboka kuko habamo democracy umwami aba ari w'icyubahiro gusa ni ukuvuga ngo ubutegetsi mu by'ukuri buba buri mu itegeko nshinga ko abaturage bategetse ko bazategekwa imbaraga zigahabwa inteko ishinga amategeko prime minister cyangwa prime minister akaba ari uyobora hari noneho indi systeme nubwo abandi bazivuze kandi nzivugaho gake ariko ndibanda cyane ku cyitwa democracy kuko nicyo kibazo ni nawo muti w'igihugu cyacu democracy yonyine izi systeme ndagira ngo nzivugeho muri make iyo bita absolute monarchy ni aho igihugu kitagendera ku itegeko nshinga ahubwo kigendera ku bushishozi bw'umuntu umwe umwami akaba ari utekerereza abaturage bose b'igihugu bivuze yuko mu by'ukuri iyi niyo systeme yavuyeho muri za 59 igihe habagaho icyo bise revolution no kuvuga ngo igihugu mu by'ukuri muri absolute monarchy cyoborwa n'umwami n'akazu ke iwacu babitaga biru nta tegeko nshinga ribaho ni systeme itagezweho ku isi ahariho hose noneho akaba iyo bita parliamentary democracy cyangwa parliamentary system
ahangaha abaturage batora inteko ishinga amategeko igatora umukuru w'igihugu, ndetse iyo ari parliamentary democracy inteko ishinga amategeko itora na guverinoma. Ariko iyo ari parliamentary government inteko ishinga amategeko y'abaturage bamaze kuyitora itora premier ministre w'agaciro guverinoma ye. Urabibona? So ibi nibyo ngira ngo abantu basobanukirwe. Izindi system yazivuze neza Padiri Nahimana na Muzendahaya bivuze neza rwose, na Jean Paul wabisobanuye neza. Sinshaka gutinda giye kuri izi system, ndashaka gutinda kuri democracy mu kanya umpaye Murindahabi. Unyemereye ntaguciye mu ijambo, nagira ngo kubera ko mu kanya nari mbibwiye abantu hari n'abakunze kugukurikira cyane cyane kuri radiyo Nyabutatu, birya bihe rwose nibwo abantu batangiye bumva rwose yuko muyisobanura kandi mwemera ko hari ibyiza ishobora kuba yazana ku gihugu nk'u Rwanda. Nagira ngo ubanze uvuge niba wemera, niba ubona ko hari icyo yafashaho abanyarwanda mu kubana neza mu mahoro no kumererwa neza, noneho ufate n'iminota 2 icyo ushaka kuvuga kuri demokarasi kivuge, hanyuma tubone kujya ikintu cya mbere, système de monarchie constitutionnelle ni umukuru w'igihugu aba ari umwami w'icyubahiro. Noneho nk'uko nabimaze kubisobanura, muri iyi système igendera ku itegeko nshinga nyine ryanditse. Itegeko nshinga ni uburyo abaturage bategeka aho bazaha inshingano zo kubayobora, uko bazabategeka, ibyo bagomba gukora, no kuvuga do's and don'ts, ibyo bagomba gukora n'ibyo batagomba gukora. So muri iyi systeme rero, nubwo ndi mu bantu twagiye tuyiganiriza abantu, tuyigisha abantu, ariko iyi systeme ntabwo ari kamara. Iyi systeme ni nkaho n'ubundi igihugu Jean Paul yabikomojeho, hari ibihugu ndumva nawe yabivuzeho, hari aho na perezida ashobora kuba w'icyubahiro, igihugu kikabogora prime minister akamburwa imbaraga, akaba ceremonial. Urumva? Noneho imbaraga zihabwa guverinoma, noneho iyo guverinoma ikaba accountable, ni ukuvuga ngo igatanga raporo cyangwa ikagenzurwa n'inteko ishinga amategeko. Kuko inteko ishinga amategeko niryo jisho ry'abaturage, ijisho rya rubanda rwa giseseka. So ngira ngo iyi constitutional monarchy abanyarwanda bashobora kwihitamo, bashobora guhitamo parliamentary system, bashobora guhitamo nuvuga system aho bashobora gutora perezida w'icyubahiro, hakabaho prime minister, hakabaho inteko ishinga amategeko, akaba ari igira imbaraga, akaba ariyo abaturage bayishingana. Urabibona? So nuvuga ngo system y'ubwa mugenda gutegeko shinga, sinshaka ko byumvikana ko ariyo kamara. Icyo nshaka kuvuga, ikintu kiri kamara muri byose ni democracy. Ni democracy. Ni ukuvuga ngo kangu urugero abanyarwanda bumve neza icyo democracy ari cyo. Iyo tuvuga iyi system z'imiyoborere, tuba tuvuga nk'igihimba cy'umubiri, icyo twakwita nka umubiri wose. Ariko uyu mubiri kugira ngo umutima ukore neza, bihaha bikore neza, ni ukuvuga ngo kugira ngo ubwonko bukore neza, nuko umubiri ugomba kuba ufite oxygen, umwuka wo guhumeka. Umwuka wo guhumeka niyo democracy. Ibyo bice byose n'ibihimba by'umubiri ni systeme y'imiyoborere. Nk'urugero, umutima ushobora kuba ubutabera, urumva? Ubwonko bushobora kuba guverinoma, ibihaha bishobora kuba inteko ishinga amategeko. Byose ntibishobora gukora bidafite umwuka wo guhumeka. Ndashaka kuvuga ngo democracy ni umwuka wo utuma izi systeme zikora. Democracy wacu yarananiranye, yananiye repubulika zari ziyobowe n'abahutu, yananiye ndetse na repubulika iyobowe n'uwiyita ngo ni umututsi, Kagame. Yarabananiye bose, batinya democracy kubera iki? Urabyumva? Iki nicyo ngira ngo abantu bumve neza. Icya mbere Padiri yabivuze neza, nubwo wenda hari icyo yavuze wenda sinacyakira neza akaza kugisesengura. Yavuze ko democracy ngo ari majority iyobora. Ntabwo ari byo. Urabyumva? Democracy buri gihe cyose
muri demokarasi ntabwo abaturage aribo bayobora. Abaturage icyo bagira ni ubuyobozi mu maboko yabo, ariko buri gihe babuha agatsiko nka kariya turimo kurwanya k'abahezanguni bari iwacu. Ariko muri demokarasi agatsiko kayobora k'abantu bake. Kanguhe nk'urugero, inteko ishinga amategeko ishobora kuba igizwe n'abantu 100, guverinoma ishobora kuba igizwe n'abantu 20, premier ministre gutyo. Abo bantu batorwa bari elective n'abameya bategeze nko ku bantu 1000 n'urugero, ariko izo nshingano zabo bazihabwa n'abandi batanga ubutegetsi bonyine, aribo ba nyiri igihugu, aribo baturage. Ni ukuvuga ngo icyo gihe abategeka buri gihe bahora ari bake, ni minorite iyobora majorite, ariko ni majorite itanga ubutegetsi kuri minorite. Bayirewe no kwabyita kubutanga, byitwa delegation, baradeliga. Urabyumva? Ntabwo abahandi ngova sinzi ukuntu abivuga iyo badelize ni nkuko, ni ukuvuga ngo ni nkuko wavuga uti okay, kambivuge wenda practically, abaturage icya mbere bategeka abo bazatora uko bazabayobora muri demokarasi. Babategeka bate? Bandika itegeko nshinga, bakemeranya mu biri kubiyemo, bakemera ko bakagira imbaraga baha inteko ishinga amategeko, bakayiha inshingano katuvuge zo kuzajya igenzura guverinoma, premier ministre, bakayiha n'inshingano zo kubirukana abo bantu bose, abayobozi bose, mu gihe cyose badakoze ibyo abaturage bashaka. Icyo ni kimwe. Cya kabiri, bakayiha inteko ishinga amategeko inshingano zo kumva gutakamba kw'abaturage mu gihe batanyuzwe n'ibyemezo bya leta binyuze mu kwigaragambya. Kwigaragambya kw'abaturage ni uburyo bwo kugaragaza icyo badashaka, icyo bashaka ko gihinduka. Iyo igihugu gifite demokarasi, iyo abaturage bigaragambije, habaho negotiation, habaho kwicara bakiga icyo kibazo kugira ngo gikemuke. Niyo demokarasi. So mu context y'iwacu mu cyamake nk'uko wabivuze, dufite ikibazo cy'amoko, ibyo twita amoko. Bayirewe si n'amoko, ariko tubyita amoko. James Munyandinda, ntaguciye mu ijambo, wanyemera mu kanya turi buze kubikomozaho mu gice cya kabiri, ariko niba hari icyo wari utararangiza wafata amasegonda 20 kugira ngo twumve Padiri Nahimana icyo yashakaga kuvuga, aho uvuze ko ubona ko atari majorite, ko atari ubwiganze bukwiye kuba butanga ubwo buyobozi, butanga ubwo bubasha ku waba yabitsinze. Arabivugaho mu kanya mbere yuko tujya ku gice cya kabiri, ariko wabanza rwose ugasoza igitekerezo wari ufite, James. Ntabwo sinavuze ngo ubwiganze ni ukuvuga majorite yatoye, ariko ndavuga abayobora. Abatorwa kuyobora buri gihe baba ari imbarwa, baba ari agatsiko gato. Urabibona? Ni ukuvuga ngo 13 z'abanyarwanda ntizishobora kuyobora, ahubwo ziderega abantu bake baziyoborera, kandi bakayobora uko zabategetse kubayobora bitanyuranyije n'itegeko nshinga baba baratoye muri kamarampaka. Kamvuge rero ku kibazo cy'iwacu, demokarasi wacu ntishoboka na rimwe mu gihe cyose tutari twakemura ikibazo cy'ibyo twita amoko. Urabibona? Turabireba mu gice cya kabiri, James, mu kanya, kuko niho tugiye mu kanya, ariko kubera ko wari ukomoje ku byo wemeranyijweho n'abatumirwa dufite, ariko noneho uvuga ko hari aho utumvise cyangwa utemeranyijweho neza n'ibyavuzwe na Padiri Thomas Nahimana, wafata iminota 2 ukabivuga, noneho mu kanya rwose tukajya mu gice cya kabiri, kuko ni igice gishobora gutangwamo ibitekerezo byafasha abantu. Urakoze cyane. Nanjye ndemenyekana rwose na James ku byo ukunda asobanuye neza ibya demokarasi, ayigereranya n'umwuka inzego zose zahumeka, bigahuza n'ibyo Jean Paul yavugaga mu kanya. Ikibazo dufite nubwo bifite icyo bisobanura zira regime, kuvuga nta nubwo nabisobanuye birya bya regime presidentielle cyangwa parlementaire cyangwa semi presidentielle, ariko abandi babigarutseho si na ngombwa. Ntabwo ari cyo kibazo dufite, nubwo ababishyizeho nyine biba bifite icyo bisobanura. Ikibazo cy'iwacu nuko bidakurikizwa cyangwa bakaba batanabizi. Regime presidentielle igira uko perezida ajyaho, ikagira uko izindi nzego zijyaho nuko zikorwa, ntiteganyijwe. Ntabwo bihagije gusa kuvuga ngo niko twitwa hanyuma ntimubikora.
n'izindi nuko noneho kuri kiriya kibazo rero yagize ikibazo kuri majorite James Munyandinda ku byerekeye demokarasi naho ndumva nta kibazo gihari uko abisobanura wenda nuko we yashaka kubifatanya n'igice cya kabiri tuza kuganira ibibazo dufite no muri demokarasi bibaho. Demokarasi nayo igira amazina, ishobora kuba consensuel, ishobora kuba demokarasi abantu bashobora kumvikana uko bazayigenza. Icyo ngaruka gusa ni kimwe, biterwa na mode de désignation y'abategetsi. Abategetsi bashyirwaho, ikibazo cya principe twatangira, abategetsi bashyirwaho bate? Niba ari amatora urabwirwa se n'iki nyine ko umuntu yatowe, barabara amajwi bate? Niho hazira bya bya majorite. Uyu nguyu wenda turemera ko yatsinze amatora kubera ko yatowe na 50% gukongeraho umwe, cyangwa se ishobora no kuba majorite simple, cyangwa se voilà aho ngaho. Ibyo ari byose majorite ntiwayikura. Icyo ni cya mbere, mode de désignation. Icya kabiri ni exercice du pouvoir. Abaturage nyine nk'uko abisobanura nawe, ntabwo miliyoni 12 uretse ko ntaziri mu Rwanda, tuzabisuzuma neza nabyo, baratubeshya kuri iyo ngingo. Nabo ntibategeka, ariko bafite uburyo bubiri bwo yari demokarasi nyine, iyo bafite bwa bwigenge na bwa bwisanzure, bafite uburyo bwo gutegeka. Uburyo bwo gutegeka directement cyangwa indirectement. Constitution zose zirabiteganya. Directement no kuvuga ko abaturage bashaka gutera hejuru, bati ibi ntitubishaka, twari twarabatoye, yego. Ubwo ni uburyo bwa mbere bwo gutegeka, gutora bakagira representa, bakabaho ubutegetsi. Iyo rero umudepite yatowe hanyuma agatangira gukora inshingano ze, n'abaturage baba bari gukora bamugennye, iyo batamwishimiye bamukuraho igihe kigeze bakitorera undi. Le peuple exerce le pouvoir directement muri referendum bashobora kuvuga bati kiriya kintu kiri gukorwa ntitukemeye, dukoze itora direct kuri kiriya kibazo, referendum ikagikuraho, cyangwa se par representant bifite bisobanura nabo bitoreye. Majorite rero ndikwiye kudutera ubwoba. Icy'ingenzi ahubwo no kumenya iyo majorite igizira cyose niba igamije inyungu za bose cyangwa niba igamije inyungu zayo ku giti cyayo, kuko naho harimo akantu. Uko ishobora kuba ari majorite nini rwose 90%, 80%, ikica 10 basigaye ikabakerera bose ikabarangiza. Iyo majorite ubore gato nari nibajije, yego mu kanya Eugene ndaje rwose, nari nibajije niba wenda hataba no kwitiranya majorite, no kuvuga bwa bwiganze mu batoye wenda kwemeza ikintu iki n'iki cyangwa guhitamo iki n'iki, kubyitiranya nuko mu gihugu nk'u Rwanda hashobora kuba hari amoko, majorite ikaba yakwitiranwa na benshi muri ayo moko. Nicyo nibazaga niba kuko yahise bifatanya, ariko hariya si cyo twatekerezaga. Icyo gihe twatekerezaga abantu bagiye gutora, bari kwitorera abayobozi. Ibyo byose ari ibyemezo bifatwa no muri guverinoma n'ahandi hose, bashobora kuvuga ko bazabifata kuri consensus bose bumvikanye, ariko bashobora no kuvuga batereka dutore ibyo benshi bemeje aba ari byo dufata. Majorite z'ahantu hose ntabwo turagera kuri cya kindi kibazo cy'amoko avuga kandi reyeri tugomba kwiga nacyo, tukareba nuko twadabuta demokarasi y'iwacu ku buryo itaba majorite ihuye n'umubare uri butsikamira abandi cyangwa ukanabica. Nabyo rwose ngira ngo no mu bintu abantu bakwiye kuzungurana ibitekerezo nuko ibibaye majorite biba ari uko abantu bahisemo badashingiye kuri icyo ngicyo, bagahitamo bashingiye ku mushinga mwiza. Ndatekereza ko ari ibintu abanyapolitiki mufite ukuntu muzagenda mubisobanura kugira ngo abantu bo gutwarwa n'icyo, iyo kamera irahari, ariko abantu bo gutwarwa n'icyo uvuga uti umushinga mwiza muri iriya ni uwuhe. None mbere y'uko tujya kuri kiriya gice cya kabiri, hari icyo wari ushatse kuvuga Eugene Ndahayo, ariko kubera ko n'ubundi ndateganyaga kuguha ijambo hamwe na Jean Paul Turayishimye, buri wese agafata umunota umwe. Abantu bazi imiryango ya politike mwakomotsemo niyo mwanyuzemo, ibyo ngibyo ni urugendo umuntu avuga ko rushobora kuvamo inyigisho, aho umuntu ashobora kugenda asobanukirwa kurushaho ibiteza ibibazo bibera inzitizi abanyarwanda na n'ubu uyu munsi bakaba batabasha kubana mu gihugu, abantu barahunze, bamwe bahunze ku nshuro ya kabiri. Hari abo twaganiriye bakambwira bati muri za 59 cyangwa za 60 iwacu twahunze baduhetse, hanyuma muri 94 turatsinda turatahuka, none twarongeye duhunga duhetse natwe abandi bana bacu. Ibyo bintu rero urugendo mwanyuzemo, imiryango ya politike, mushobora kuba hari ikintu mugenda mubona gikwiye kuvanwaho nk'inzitizi, abantu bagatuza, igihugu kigatuza, abantu bakakibanamo kuko bose bafite uburenganzira. Kandi mwembi uko muri babiri n'abandi mufite icyo mubibonaho, urwo rugendo rwa politike munyuramo,
reka duhere kuri Eugene Ndahayo wari ufashe ijambo hanyuma Jean Paul Mukanya nawe. Urakoze. Mbere yo kugira ngo nsubize ikibazo cyawe nagira ngo nyine nanjye nshimire bagenzi banjye ibitekerezo byiza barimo gutanga no kugira ngo iki kiganiro kubera ko turimo kugikorera abaturage burya ikibazo gikunze kuhaba nuko abaturage tubabwira ibintu batumva. Ibi ngibi byo kujya muri za regime n'ibiki byose ntabwo ariyo preoccupation y'umunyarwanda. Umunyarwanda ikibazo afite ni ikibazo cyo kuramuka, ni ikibazo cy'umutekano, ni ikibazo cyo kugira ngo umwana we abone ishuri, ni ikibazo cyo kugira ngo avurwe, ni ikibazo cyo kugira ngo niba agize ikibazo agana inzego z'ubutabera zimurenganure, atari bya bindi bakunze kuvuga mu kinyarwanda ngo ni ukurega rwabugiri kuri kigeli. Ubwo ngubwo rero ibyo ngibyo ndumva turimo guhanika cyane tukajya mu bintu n'abo baturage dushaka kubwira ngo uko tuzabayobora badashobora no kubyumva. Nkaba numva rero ko twagombye kugira kumenya izo preoccupation akaba ari naho twibandaho cyane. Ni nayo mpamvu twebwe muri noza nyine muri wenda ntabwo nari nabikomojeho neza mu ishakwe twebwe iyo demokarasi murimo kuvuga kuko demokarasi mu Rwanda ni ikibazo kugeza ubu ngubu kubera ko bimwe ubutegetsi abantu babirebera mu bwoko bakaba bati ni abahutu bategeka, ubundi bati ni abatutsi bategeka, bati abahutu ni benshi nabo bakaba abahutu bagahoza demokarasi mu kanwa batanumva neza, noneho bakumva ko kubera ariko ari benshi ngo ibibazo birarangiye. Abatutsi nabo bakavuga bati bari abahutu ntabwo twabaha demokarasi kubera ko bayibonye noneho nitwaramuka. Murumva ko aho ngaho hari ikibazo gikomeye. Niyo mpamvu nyine tugomba gutekereza za bwa mbere na mbere preoccupation z'umuturage uwo ari we wese, hanyuma tukagira nyine tugashaka iyo systeme. Twebwe iyo demokarasi dushaka tuyita demokarasi de concordance. Ubwo ngubwo ni ukugira nyine ugashyiraho inzego ku buryo rwose abo bantu bakomeye bigize ibinani. Murumva mwumvise Perezida Habyarimana avuga ati ndi ikinani cyananiye abagome n'abagambanyi. Donc ni ikinani nyine. Kagame ejo bundi yaravuze ati none se ngo hari abantu ngo bandwanyara ngo barashaka gufata ngo muzanyura he ngo demokarasi intambara se murumva ibyo bintu ko atari ibintu by'umuntu ukwiye kuyobora igihugu kuko umuntu ntabwo aba arebera abaturage aba yireba we n'agatsiko ke kabayobora. Donc ibyo bintu rero ni ibintu tugomba kwitondera. Niyo mpamvu muri discours zacu na methodology dukoresha tugomba buri gihe kugusha kuri preoccupation z'umuturage kugerageza gukemura ibibazo afite. None rero uti inzira mwanyuze nibyo koko muri aya mashyaka yacu yo hanze no muri za societe civile ibibazo ni bimwe. Abanyarwanda uko basohokanye n'imitwe n'ibibazo n'imyumvire bari bafite kugeza na FPRG ishyiramo ibindi noneho biba umunuko ku buryo rero abantu ntabwo bafite n'imyaka ishize ntabwo bafata igihe cyo kugira ngo babanze batekereze barebe ibibazo koko impamvu birinda kugira ngo aha ari hose, kubera ko abo bantu natwe muri za organisation zacu en fait twananiwe kwivanamo ya myumvire ya mitekerereze twakuriyemo twabayemo n'ibiki byose. Ugasanga rero aho ngaho hari ikibazo gikomeye. Niyo mpamvu tuvuga tuti muri urwo rugendo rurerure ni ngombwa ko abantu duhindura logiciel. Hakwiye ikintu cya guhera ku ndatwa les élites kubera ko nibo nyine bayazana muri ibibazo byose. Umuturage ntago abyuka mu gitondo ngo atekereze kujya gutema cyangwa kurasa cyangwa kugambanira mugenzi we baturanye, bahana amazi, bahana inzoga, bahana umunyu, bahana n'ibindi byose, banashyingirana. Biterwa n'abo ngabo natwe indatwa ni twebwe kubera ko tubapakiramo ibintu bidufitiye inyungu twebwe
kubera bya biri bwa butegetsi dushaka kugeraho cyangwa dushaka kugumaho, kugira ngo dukomeze dukame umutungo w'igihugu, tuwukoreshe ibyo twagombye guha abanyarwanda, ahubwo bari twe tubwira. Nta kuntu ko wakuba bwoko nka Kagame ni perezida, mwese muramuzi, ba Jean Paul na ba James muramuzi kuturusha aho yaba, uko yarari araje mu myaka mike amaze ategeka, ubu ngubu barabarirwa mu bantu bakize ku isi, nase ni umushahara yahembwe. Mwumva ibyo bintu abanyarwanda babyumva bati? Umuntu wahereye, njya numva bavuga ngo yacuruzaga amagi cyangwa ibisimbizi ku muhanda, none se uwo muntu ayo magi yaratubutse ku buryo agura indege, akaba ari muri bya binyamakuru bya Forbes bitanga abantu bakize ku isi? Ibyo ni ibibazo bikomeye, abantu bose murabazi ukuntu bameze. Ibyo bintu rero ni ibintu abantu, izo ndatwa twese dukwiye gutekerezaho koko, tukatekereza kuri izo preoccupation z'umuturage, noneho tugashakisha na systeme nyayo. Iyo demokarasi de concordance niyo twebwe muri mwishakwe tuvuga, ahubwo abo bategetsi baba badafite ububasha buhambaye, ariko umuturage we akagira ses droits, hanyuma kandi bikaba decline kunoza kuva hejuru kugera hasi. Umuntu uri i Kigali ntiyumve ko aruta uri Cyangugu cyangwa se uri Kivu. Mbabarira gake, mubaza akantu kamwe mbere yo gukomeza nzenda hayo. Demokarasi de concordance ushaka kubisobanura abatwumva mu Kinyarwanda, nanjye aboneraho. Ni nka bya bingavuga ni demokarasi isaranganyijwe ku buryo n'izo nzego, wowe wabivuga neza ko abantu kugeza ubu ngubu ikidepartage abantu nta matora, bakajya mu nzego za leta. Urabona rero twebwe tumenyereye amateka yacu, buri gihe iyo habaye impinduramatwara haba igice cy'abatsinze n'igice cy'abatsinzwe, sorore periode. Ibyo bintu rero, ibyo bintu tugomba kubihagarika. Turi abanyarwanda, on est une nation, tugomba kubana. Donc ntago tugomba kwibonamo abatsinze n'abatsinzwe, tugomba kubana nk'abaturage b'u Rwanda, abenegihugu buzuye. Niyo mpamvu rero twe tuvuga tuti nizo uwo muperezida yajyaho icyo yakwitwa cyose, cyangwa se n'uwo mu premier ministre niba ari abanyarwanda bahisemo régime parlementaire, twebwe icyo dushaka nuko muri abo bategetsi nta wugira ingufu zituma kandamiza abandi. Urakoze cyane. Noneho rero no bikanakomeza nko muri guverinoma, twebwe tugeraho aho wenda ko ni ka detaye, kubera ko twemera amashyaka menshi, ariko iyo guverinoma kubera ko nyine haba ababonye amajwi menshi n'ababonye make, twe turavuga tuti ishyaka ryose ryabonye 10% mu matora ryagombye no kujya muri guverinoma, bigatuma hatagira biharira, kugira ngo hatagira biharira. None urakoze cyane rwose kuri ibyo bisobanuro, kuko ikintu uganishijeho ni nacyo ngiye kubaza Jean Paul Turayishimye, adufashije akaba yakoresha iminota itarenze 2 kugira ngo tujye ku gice cya kabiri kinasoza ikiganiro. Wari urimo ushimangira ikintu kiganisha kwirinda ko hari uwagira ubutegetsi ubukonde, nk'aho abigize umushinga we uzamwungukira, anatekereze gushinga ishyaka cyangwa gushaka abo bafatanya, nk'aho ari sosiyete yabo ubwabo bazungukamo, kabone n'aho bahamagarira abandi kubasanga ngo babane muri iryo shyaka. Umuntu akaba yaba afite mu mutwe ko mu myaka ingahe agomba kuzavanamo icyo kintu cy'inyungu nawe ubwe. Aho si cyo kibazo, ahubwo kinagaragara na mbere y'uko abantu bavuga ngo bagiye kuzatengamara mu gihugu cyabo bagihuriyemo. Nicyo nkubaza Jean Paul Turayishimye, kugira ngo muri make rwose ugire icyo kivugaho, kuko icyaha cya experience navugaga abantu bashobora kuba baragiye babibona hano hanze. Niba uwo mubare udashingiye kuvuga
uko abantu bakwitangira abo bayobora, kubundi niyo politike, kwiyemeza ko hari icyo wafasha abandi kugira ngo igihugu kiyoborwe neza, bitari kuvuga ngo ngewe nungukemo iki cyangwa ibyubahiro cyangwa kuba ndi hejuru y'abandi nka perezida cyangwa kuba igikomerezwa. Ibyo bintu wabivugaho iki ku bibazo ahubwo abantu bakabaye bavanamo amasomo na mbere y'uko abantu babona igihugu gitengamaye bashobora guhataniramo koko noneho no mu buryo atari ibi by'abantu bari mu buhunzi. Jean Paul Turayishimye. Urakoze cyane, ndagira ngo kuri ibyo ndahera ku cyo Eugene Ndahayo yaravuze ku bijyanye n'umukuru w'igihugu ujya hariya akaba ari umukire ukomeye cyane kandi koko atarabikwiye umushahara ko Perezida Kagame ubwo yarabyivugiye ati umushahara wanjye uba muri beka nta nubwo nkukoraho, nta kintu nkukoresha. Ibyo rero bikwereka ko ntacyo aba yitayeho, ni bya bindi birashimangira rimwe navuze kare by'uko igihe hatari accountability, hatariho safeguards zituma umuntu ashobora gutinya ingaruka z'ibyo avuze, ibyo yakoze, kuba adashobora no kubazwa n'umunyamakuru ngo amubwire ati se urya ute, ubayeho ute. Yes, bafite amafaranga ariya bita ko ari iy'akazi, ariko ntabwo agutunga, ntajyana abana ku ishuri, ntashobora kujyana n'umwana umwe ku ishuri muri Amerika. Ibyo rero igihe tutarafata ngo tubyumve neza yuko abantu batagomba kwikorera ibyo bashaka, ni ukuvuga ngo icyo gihe mutarashyiraho sisiteme ibakumira gukora ibyo bashaka, nta na kimwe tuzigera dukemura. Ibyo bikanashimangira kimwe James Munyandinda yavuze ati hari sisiteme bashyiraho bakavuga ngo hari ibya do and don'ts. Ibyo nabyo ntacyo bivuze, ushobora kubishyira mu nyandiko ukabishyira nka kuriya nyine nahoze nkora referanse ku byo Padiri Nahimana yavuze kare yasoma uko mu Rwanda babifite, birakorwa se. Nta kintu cyabuzaga Kagame kwiyamamaza bwa gatatu kirenze ibyari byanditswe mu itegeko nshinga bivuga ngo under no circumstances. Ni ukuvuga ngo nubwo waza ugahinduka Yezu, ugahinduka Imana, ugahinduka igitangaza, ukaba Imana, ukaba ikintu kidasanzwe mu Rwanda, ntushobora. Iyo niyo under no circumstances. Nta kintu na kimwe kigomba gutuma wongera kwiyamamaza. Ariko ibi byarahindutse kubera iki? Kuko impapuro ni impapuro. Twebwe tugomba gushaka ikintu cyatuma impapuro zitaba just impapuro, ahubwo zikaba zivuga ibyanditseho, akaba ari byo abantu bakora. Ni nayo mpamvu mu runana twanavuze ko twishimira ko cyangwa se duprefera ko nyuma ya regime ihari hagomba kuba transition uko byagenda kose, tukagenda uko mutubona aha ngaha, tukagenda tugasibaniramo, yenda tukagira abadepite babiri, Nahimana babiri, Ndahayo babiri, n'andi mashyaka ataje, tukagenda hariya muri parlement tukaba dufite represent, ariko bikaba ari transition. Noneho tukavuga ibi byose ko ibi turimo kuvuga ubu ngubu nubwo ari ikiganiro cyiza cyane, hari abandi benshi nabo bafite ibitekerezo, kandi icyo gihe tuzaba dufite noneho na audience irambuye n'abantu benshi bafite participation, uvanyemo FPR birumvikana y'uburyo igihugu kigomba kuyoborwa. Ibyo rero bizaba ari uko abantu bagiyemo hariya, ntihagire abafite ububasha, tukagira equal numbers cyangwa imibare ingana y'abantu bahagarariye. Ntabwo numvise impamvu FPR uyivanyemo kandi nayo abanyarwanda bose bazaba bari hamwe nayo irimo. Ntabwo numvise neza, birancitse. Ntabwo mpamya ko FPR wajya kuyibaza ngo mbese murabona ubutegetsi bukuru ari ubuhe, kuko ubwo batwereka turabubona, ubwo bashobora ubwo barekomanda turabubona n'ubu hari ubu ngubu, kandi twebwe nibwo tuvuga bukwiriye kuvaho hakajyaho ubundi. Uvuze ngo n'aba FPR barepresente muri kiriya cyiciro, jewe siko mbibona, ahubwo yenda keretse basenye ishyaka ryabo bagatangira ibindi bishyashya ritari kuriya ko ryitwa, kuko ari byose twaba turihindurira niba dushobora kubisaba mu inama. Jean Paul Turayishimye, ya transition yavugaga numvaga naringize ngo niho wavugiraga ibyo byose, ya transition icyo gihe ariyo yabisabye, ivuze ati muze noneho twubaka u Rwanda hamwe. Ibyo ni ibindi muri Ndahayo bavuze bati dutanze ukuboko, icyo gihe baberekanye yenda leadership, ariko ibyo ntabyo berekana n'uyu munsi, ndetse turabizi neza ko bafite politiki yo guheza. Igihe haba habaye impinduka zidashingiye kuri FPR ubwayo, FPR bikoze ikavuga ati twebwe turashaka impinduka, abantu bose mwisangiye mu gihugu, muze twubake u Rwanda rwacu, ibitekerezo byanyu mubizane, ibyo birumvikana.
ariko igihe izaba ivuyeho mbore gato transition wemera ko haba harimo nyine abo bose nayo ishobora kuba irimo kereka itabishatse nayo abanyarwanda bose transition n'inzibacyuho naho abanyarwanda bose ntibaba barimo sibwo nabo. Reka nongere mbisubiremo neza. FPR iramutse nk'uyu munsi ivuze iti ndashaka ko ndabona ibintu byantembanye nta garuriro mfite, ndabona bikwiriye ko abanyarwanda bishaka mu bisubizo, ngewe icyo gihe iyo ni ka itandukanye. Ariko igihe impinduka zaba zishingiye ku bundi buryo FPR ikavanwa ku butegetsi, nibyo navugaga kuri iyo transition yindi. Ntabwo ngewe navuga ngo muri iyo transition FPR yabirimo rwose, ibyo ndabishimangira kubera ko nzi ko ntabwo natinya kubivuga kuko nzi ko niyo ubu ngubu twese turiho duharanira ko yava ku butegetsi, kandi impamvu igomba kuva ku butegetsi irazwi, ntabwo ari ibanga. Niramuka ihinduye umuvuni ikavuga ati jyewe ndashaka kwerekana sinye comportement za leadership z'imiyoborere, ndabona ko nananiwe, igihugu ugiye kukiroha mu mwobo, noneho ndashaka ko abantu bose biyumva muri ubu butegetsi bagatanga ibitekerezo twakibura dutura u Rwanda. Jyewe icyo gihe none urumva ko nibo bafashe iyo ntambwe yo gushaka kugira ngo bashake solution y'ibibazo u Rwanda rufite. Ariko igihe bakomeje kunangira igihugu kikageraho kikaba cyagera nubwo kivama kimena amaraso nk'ayamenetse cyangwa yenda yaruta nyuma igihe yabiri biva ku butegetsi, ntabwo nibaza ko aba ari abantu wajya kubwira uti noneho ubutegetsi buraje ishyaka FPR. Ngewe ntekereza ko erega FPR gusenya ishyaka rya FPR ntabwo bivuze ko bo bashatse nyuma ya transition bakavuga ati noneho natwe tugiye gushyiraho amavugurura, ibyapfuye turabizi, bazagende bibwira abanyarwanda babereka ibindi bishyashya. Ibyo ngibyo ndibaza ko byaba bitandukanye. Ariko muri transition ivanaho FPR ivuyeho, reka mvuge ko uyu munsi ariko uri kuvuga ku butegetsi ntabwo ari uguhanagurwa nka kwa kundi bahanaguye amwe mu mashyaka, hari ayo bahanaguye basibye basheshe. Kuva uvuga ni ukuva ku butegetsi, ntabwo ari ukuva mu kibuga cya politiki. Nibyo ikibuga cya politiki ibyo ni ibindi yenda, kandi nabwo iyo transition ntizaba imyaka yose, yenda bazagera aho bavuge bati turagaruka muri circonstances zitandukanye, ibyo ni ibindi. Ariko niba uvuga ngo havuyeho ubutegetsi buhari, transition ishobora kubaho keretse FPR ubwayo ibifitemo, cyangwa se uvuze uti on yateranye nk'uko abantu babivuga bati iraje ihamagaje abantu bose baba political activists mu gihugu bose. Icyo gihe nta muntu wasiga imbere, nta nubwo ari nawe ubifiteho ububasha yenda uvuga uti abantu bose baganira, yenda bakanahurira Tanzania bagahurira na ibyo ni ibindi. Ariko ndavuga ubutegetsi bwa FPR buvuyeho nk'ubu ngubu bukavanwa ku butegetsi mu buryo bwagiyeho n'urugero. Wambwira ngo wahamagara FPR nayo ukayibwira ngo muze twubake muduhe ibitekerezo byo kubaka u Rwanda, kandi tuzi neza uburyo bakoze systeme ya exclusion. Ni ukuvuga ngo byasaba ko ahubwo bo bongera bakamenya niba njye simpamya ko bakongera kwita FPR nabo ni igisebo kuri bo. Ni ikibazo gikomeye cyo kudutinza kugira ngo duhite twinjira muri kiriya gice cya kabiri. Nuko nari ntekereje ko inzibacyuho ihuza abanyarwanda nta n'umwe ubuzemo, ubishaka wose akibonamo kandi ntihagire umuhutaza cyangwa umuhohotera. Hanyuma abantu bakiga bituruka na circonstance. Twakumvise rwose kandi wabisobanuye. Hanyuma hari ufite ushaka kubivugaho amasegonda make kuri icyo kintu, hanyuma dukomeze. Yego Padiri Thomas Nahimana. Ikintu nshaka kuvuga mbere yuko tujya ku gice cya kabiri, hari ikigereranyo James yigeze kuvuga ngo cy'umwuka mu ngingo, ndavuga n'amaraso mu mubiri. Ibi bya system politique iki kiganiro kiragoye kubera ko turi kuvuga byinshi icyarimwe bikaba byagora guhuza ibitekerezo. Ariko ikibazo kiri mu Rwanda nta nubwo ibibazo nk'uko umuvandimwe Eugene yabivugaga bya buri munsi birahari, ariko ibyo ntaho bitaba kandi abantu bagenda bashakira ikibazo kirakomeye cyane cy'ubutegetsi mu Rwanda. Ikibazo kirakomeye kubera ko ikibazo si regime ubwoko bashyiraho, nubwo tuzi avantage bya zimwe muri byo nk'ibi twavuga nk'uko mvuga repubulika igendera ku mahame ya demokarasi. Ariko murebe ijambo Obama yigeze kuvuga ngo Afurika ngo ntabwo ikeneye les hommes forts. Ikibazo rero ni les hommes forts mu by'ukuri, ikeneye des institutions fortes. Les institutions rero no kuvuga ko hari ibintu nka bitatu nibura waba uzi ko ari garanti kugira ngo uvuge ubutegetsi buzajyaho. N'ubundi nk'uko Jean Paul abivuga, wakwandika texte nziza cyane y'ubutegetsi ukabutaka ugashyiraho amadeso n'amafoto, abantu bakikorera ibintu nk'uko FPR ibikora.
mu gihugu haramutse mudakoze uko mushoboye ngo hajyeho inzego kandi zigendera ku mategeko etat de droit, amategeko yanditse agerageze gukurikizwa. Ibindi byose mwakora mwajya mubikora mwakwandika amategeko ariko igihugu kikayoborwa n'amabwiriza. Mutagaragaje muri gushyiraho ubutegetsi nimugaragaza uko abantu bajyaho nuko bavaho, nibura ngo alternance iba ari garante, bihita bihinduka intambara. Ariko ntacyo bintwaye ko Jean Paul ajya akigira umunyagitugu uko ashaka, niwe vuze Jean Paul nanze kwivuga, ukigira umunyagitugu uko ashaka, ariko ndimubwira ndagutegereje mu myaka 5 nanjye nziyamamaza cyangwa se twamamaze n'undi cyangwa twitorere n'undi. Ibi bihugu byateye imbere naho bigira alternance, kwavuga uti mu mureke nyine bijyana nabyo nawe ari kugaruka Jean Paul, tuzi ko turi tubyevariwa ntabwo yakoze neza kubera ko atakoze neza abaturage. Icyo nicyo cya gatatu, abaturage bakaba bafite uburenganzira bakamenya ingufu zabo, bagahugurwa, bakamenya ko rwose aribo bagomba kumenya ikibafitiye akamaro. Ibyo bitatu bitariho, amategeko akurikizwa, guhabwa ayo mategeko agatanga ko alternance ishoboka, hanyuma abaturage ntibakinirweho gusa ku mutwe ngo bumve ko abantu bazajya baza bakabarandura imyaka bagakora uko bashaka, bagakubita, bagacoca, bakavangura, bakagira bate, bo ntacyo bakora, ibindi byose byakunda. Naho rero kubera ko twabivuze hari ikintu dushaka kwibeshyaho gatoya cyo kuvuga ngo tuzambura abantu ubutegetsi, ngo tuzambura perezida ubutegetsi, ngo tubushyire hasi. Jean Paul yageze kubivuga, dushobora kuba meya akamara abantu. Ubutegetsi bugomba kugira aho buri, iyo ubwambuye umwe ubushyira ahandi, iyo utabuhashyize burahijyana. Ikindi nuko byanze bikunze iyo bahaye perezida w'igihugu ububasha bwinshi, bafite impamvu bamuhaye, ntabwo baba bamuhaye ngo bwikubire, hari ibyo yagombye gukemura. Ariko ubutegetsi byanze bikunze ububasha bugira aho bujya. Ikindi nuko bigeze kuduha urugero rw'Ubusuwisi. Ibi bihugu by'Uburayi ntabwo byabigezeho bikiri nkaho turi twebwe, byabaye evolution ndende, amateka nayo tugomba kuyitaho kugira ngo bagere kuri rwa rwego abantu bibeshejeho, batakirwana na bya bibazo Eugene yahoze avuga, badafite icyo barya, bari kwitwa n'inzara, bakirwanira ikijumba, bakigira gute, wabura ngo muzakora demokarasi ngo mwigenge, biragorana. Donc hariho n'icyo kintu cy'amateka na evolution yatuma abantu bagera hariya ku buryo inzego centrale zo hejuru zigabanyirizwa ububasha kandi igihugu kigakomeza kikabaho. Naho ushobora kububambura, abapolisi bakaba barabufasha, ahubwo bakajya birirwa bakabatagangaza kurushaho. Icyanyuma navuga kugira ngo tujye wenda kuri icyo, ibi biganiro byose abanyapolitiki bakora ntabwo bigenewe abaturage. Hari n'ibiganiro bigomba kubaho byabo gusa, kwihugurana, kumvikana, kugira ngo bishobora no kuba mu muhezo rwose bakagana. Ibyo by'inzego z'ubutegetsi na za regime ntibireba abaturage mbere na mbere, bireba abanyapolitiki. Bamara kubyumvikanaho bakabona nuko babipropose abaturage mu magambo yumvikana, nk'uko Eugene yabivugaga, mu magambo bakumva. Kandi amagambo ntabwo agoye kubisobanura abaturage, bo bahita bareba ububasha bakareba icyo bazabikuramo. Ibyo bazi kubipima abaturage nabo barabyumva. Naho ngiye kubabwira rero teori ya trois regime nkayivuga gutyo na principe zayo, icyo kiganiro ntikibagenewe mu yandi magambo. Murakoze cyane. Tugiye kujya mu gice cya rwose ngaho James tuguteza amatwi rwose. Ndabaye ko abavandimwe bose bakoze ibintu biryoshye, ariko nagira ngo rwose ngira akantu tuntu cyangwa tubiri mvuga, kandi nagira nshimire Padiri Nahimana avuze ibintu bikomeye cyane. Avuze ikintu cyitwa Bill Obama yavuze independent institution, kugira institution zikomeye zigenga. Nanone na Muzendahaye yavuze ku kintu cyitwa ruswa, avuga ku kintu cyitwa imibereho myiza y'abaturage, agaragaza ko bigomba kugenwa na demokarasi, iyo bo bateganya demokarasi de comportance, iyo bise demokarasi isaranganyijwe. Ndagira ngo mbabwire yuko inzego zigenga zubahiriza amategeko uko itegeko nshinga abaturage bashyizeho batoye bemera batari batsindiriye, kugira ngo iyo tegeko nshinga ryubahirizwe, kugira ngo izo nzego zigenge, kugira ngo corruption inanirwe kubaho mu gihugu, kugira ngo imibereho myiza y'abaturage ishoboke, nuko demokarasi iba iri mu biganza by'abaturage. So hano icyo twita demokarasi ntabwo ari ugutora. Demokarasi ni umuco abaturage batozwa wo gukunda igihugu cyabo, bahora barebuzwa abo bahaye inshingano zo kubayobora banyuze mu itangazamakuru, kuko itangazamakuru ibereyeho kubwira ba nyir'igihugu, abaturage, uko ababayobora ibyo ababayobora bakora, kugira ngo babikompare n'ibyo babatoreye. Urabibona? Ni ukuvuga ngo
ntabwo inzego zigenga zishoboka, no kubahiriza amategeko mu gihugu bishoboka, na ruswa ishobora gucika mu gihugu iyo nta demokarasi ihari. Ni ukuvuga ngo iyo ibinyamakuru bivuze ngo Kagame agejeje miliyoni y'amadolari, bizwi yuko mu mwaka umwe n'urugero miliyoni wagejeje zirenga 500 dushingiye kuri Forbes. Icyo gihe abaturage barigaragambya kuko ayo mafaranga n'imisoro yabo, ayo mafaranga n'inguzanyo ziguzwa mu mahanga zishyurwa n'abo baturage kandi bakaziguza mu izina ry'igihugu cy'abo baturage batanze ubwo buyobozi. Igihugu gifite demokarasi barigaragambya bagategeka ubushinjacyaha guhita bukora ubugenzacyaha gukora iperereza no gushyikiriza ubutabera uwo mujura, uwo muntu bahaye ubutegetsi akaza kumujura, ariko uri ntabwo abawe n'abaturage kugira ngo byumve neza. So nashaka kuvuga yuko center y'imiyoborere myiza ni demokarasi iri mu biganza by'abaturage 100%, iyo nshaka kuvuga. Ariko ubwo mu context y'igihugu cyacu, ubwo wenda kuko iyo ngingo ya 2 wavuze, turaza kureba uko bishoboka ko demokarasi iwacu ya proteja abiyita ngo ni majorite n'abiyita ngo ni minorite bashingiye ku byo bita ubwoko. Urabibona? Ubwo turaza kubiganiraho turebe uburyo demokarasi ari umuti wonyine, by the way, niwe mucunguzi w'abatutsi, niwe mucunguzi w'abahutu, niwe mucunguzi w'abatwa. Ni demokarasi, ntabwo ari umuhutu runaka cyangwa umututsi runaka. Nicyo gihe nagira ngo komeza. Urakoze cyane rwose, ngira ngo ubu demokarate bukurimo nkurikije rwose uko bisobanuye. James Munyandinda wemera ko ubutegetsi bw'abaturage bushyirwaho n'abaturage, bukorera abaturage, nabo bashobora kubuhindura kugira mu nyungu zabo, mbese ubutegetsi bushyirwaho mu nyungu zabo kubera ko ari bo bukorera. Urakoze cyane kandi murakoze mwese ibitekerezo mwatanze kuri kiriya gice cya mbere. Turabashimiye cyane namwe inshuti mudukurikiye, tubararikiye igice cya 2 cy'iki kiganiro mu masaha make ari imbere.